Ngiye kuba ikaze kuri igihe sport anga turi regionali bo uhazwe arahita abimenya cyangwa se kuri Kigali Pelé Stadium turi kuri match ya Rayon Sports ndetse na Vitaro umukino wa gishuti mpuzamahanga wa mbere Rayon Sports igiye gukora inamurika na abafana bo bari kugenda baza gake gake bareba uko ikipe yabo ihagaze mbere ya shampiyona anga rero tuje kuganira n'abakunzi ba Rayon Sports bagiye batandukanye ikibazo kimwe cyonyine tugiye batwiganira mbere neza yewe murakomeye nitwa bane Nika ko rero ntabwo umuntu ukora neza ufite koje yatangiye yavuga ko atazazikomeza reka dutegereze turebe ntabwo twakwishimira ko umuyobozi mwiza ducika ngo agende ikipengere ryo mu muhanda bivuga ko rero yaba yakomeza tuzabimusaba tumusabye n'ikigo ariko ntabwo umuyobozi ukomeje kuvuga ko ari umuyobozi mwiza yaraje abantu batamuzi batamwemera bamutera amabuye ari benshi kamurisha iyo mvugo ushingira ku cyumwita umuyobozi mwiza ni ibiki byawe yaba haritse bituma umwita umuyobozi mwiza kugeza uyu munsi wa none nubwo wenda haritse atwa rekode byinshi ariko ibyo tumaze gutwara bigaragaza ko yagize uruhare rukomeye cyane ikindi kuri ikipe uyu munsi wa none nta kavuyo kakirimo ari ikipe ifite gahunda ifite adrese ifite abaterankunga bahagije aracyabashaka tugakurikiza urukiri tumaze gukozwa uyu mwaka mu buryo butuje dore ko nta wakemeza ko umuyobozi mwiza ntacyo twakoze rwose ku ruhande rwe birashoboka ko nta kibazo yari afite mbere ariko hari umuntu ufite mu mutwe nkeka ko ibindi biraza umuyobozi ujijutse uhumutse dore ko rero igihe nikigera tukabona ko ari ngombwa ko abafana tubimusaba ngo yiyamamaze nkeka ko ibyo azaba amaze kugeraho n'ibyo amaze kugeraho ibintu bizabimuhamiriza aho se byaduhamiriza ko twakongera kumusaba indi manda aramutse agumye ku cyemezo cye cy'uko atawabyakira ute aramutse akomeje kuvuga ko ataziyamamaza abarebetura umuryango mugari ntihabura izindi mpande zihaguruka ariko burya irangije kugaragara niyo abantu baba batekereza cyane ko hakomeje gukora ibyiza ariko abareba ni umuryango mugari ntabwo twabura izindi mpande zihaguruka kugira ngo zibone ibyiza hanyuma ikipe uri kuyibona gute kuri muri uyu mwaka ugiye kuza ni nk'umukino wa mbere wa gishuti na Vitaro kuri eshanu ni Rayon de ukurikiraho ni Super Coupe APR urumva ko ari wikendi nk'eshatu zikurikiranya abakunzi mureba uko wabonye uko ikipe yitwaye ku isoko n'abakinnyi yaguze uri kuyiha icyizere cyangwa abakinnyi yaguze urebye muri rusange ni beza rwanda tugiye kureba mu kanya mukino ariko dukurikije abakinnyi twerekeza coach technical team bafite nkeka ko n'utari mwiza ashobora kumugira mwiza kuko nta muntu ari muri Rayon Sports avuye mu Rwanda gutyo gusa nta kandi bahereweho wenda nkeka ko rero uyu munsi tugiye kubireba ariko ku bwanjye turacyabura umwataka wo gufatanya n'uwo twaguze tukabura nimero icumi wo gufatanya n'undi uhari nkeka ko abo turamutse tubonye abakinnyi babiri kuri ku icyenda tukabona n'undi wo ku icumi utambaza neza umupira nkeka ko byarushaho kuba byiza kandi bidahangiye rwose nkeka ko ahandi hose hari uzuye ye byaramubuye cyane ko kwandikaramo urimo nawe ari wari ntabwo ndabyakiriye neza urebye uburyo yafashe ino kipe ni uko yari imeze n'aho imaze kugera harimo itandukaniro mu kuri uko abivuga atera intambwe buhoro buhoro kandi yari amaze gutera intambwe ihagije iyo nivugaho ko kino gihe yaragezeho nawe yari akwiye kwicara akishimira ibyiza amaze kugeraho so ku giti cyanjye ndetse n'abandi bagenzi banjye twaganiriye tuzamwinginga tuzamusaba tumwinginge nibura yongere atuyobore indi manda yumvikana ko wishimiye cyangwa se ari umuyobozi wishimiye wumva ari n'ibyo amaze kugeza ikipe ubona atandukaniye n'abandi bamubashije mu myaka mike wenda ishize icyo atandukaniyeho ntabwo yaje kubaka Rayon Sports
y'akanya gato ibintu byo nkuko natangiye mbivuga yajya byubaka buhoro buhoro ukabona uti ikipe ifite aho ibarizwa nkuko bisanzwe nuko twese tubibona arashaka abaterankunga yatangiye adakora ibihenze ibintu biremereye abakinnyi boroheje ariko reba nk'abakinnyi twaguze urabona ko dufite avenir dufite ejo hazaza rero ntibatandukane mbere twaguraga umukinnyi niwe twaba yabagaje gutera ikiraka abakinnyi nzatera ikiraka wenda amezi atandatu birangiye ariko ubu ngubu nuvuga tuguze umukinnyi umwaka cyangwa se imyaka ibiri bamwishyuye nta deni arimo noneho n'abakinnyi ugasanga niba hari icyo byo guhembwa ariko umunsi yabasezeranije bagahembwa ntabwo Rayon Sports y'ubu ngubu itandukanye n'iya mbere n'aho bihuriye hanyuma mukomeje ku bakinnyi baguzwe ubu baje kureba iyi match na Vitalo mu mwaka uri kubona ute kuri Rayon Sports urabona intego bihaye zo kugira amatsinda no gutwara igikombe cya shampiyona ubu ngubu turi kwinjira mu mwaka wa gatanu zishoboka kugira mu matsinda byo twayagezemo ahubwo ni uku ni ukuvuga ngo turenge aho twageze muri kimwe cya kane nibura tugere muri kimwe cya kabiri birashoboka ukurikije abakinnyi baguze aho baturuka n'amakipe bakiniraga naho y'ibihugu byabo bitandukanye n'uko twaguraga bitabaye ibyanga twagera kure harenze aho twari twarageze igihe twajyaga mu matsinda muri shampiyona ho shampiyona turayiteguye ntabwo ari ubwa mbere ngira ngo akenshi twibaga dukoresha abakinnyi dufitiye ubushobozi iyo igakoresha ibya mirenge ariko n'ubundi sezo ijya kurangira abakinnyi bacu umukino barimo atangira abatereta ngo binjire ajye kubakinira rero umukino ntabwo duteye ubwoba bazaturinde ikintu kimwe bazaturinde imisifurire mibi uzabumbaza mba ni icyaha nawe uri cyo uzambaza nawe urakoze cyane nitwa Jean Pierre Kanyemera hanyuma Jean Pierre ku munsi w'ejo perezida yatangaje ko we ku giti cye yumva umwaka n'amezi abiri asigaje akiri umuyobozi wa siporo bibaye byiza atazakomezanya nawe ataziyamamariza indi manda n'ibi ku giti cye niwe wakiri uto Jean Fidele kugenda kwe ntabwo ari ibintu umuntu wese ufana Rayon Sports yavuga ko bishimishije kuko Rayon Sports ya mbere ya Jean Fidele na Rayon Sports y'uno munsi ni Rayon Sports ebyiri zitandukanye ku bwanjye rero nakibaza ngo se ko agiye kugenda ahubwo yaba yarateguye kugenda kwe uko bizagenda nyuma z'uko agiye kuko nk'umuyobozi mwiza twe twakwifuza ko nimba afashe icyemezo cyo kugenda cyangwa ko kutiyamamaza yakwizera neza ko uzamusimbura atazasenya ibyo yari agezeho ahubwo yakomerezaho ku bwanjye rero ntabwo bishimishije ndubifitiye ubushobozi cyangwa se ugena uko ibintu bigenda ku bwanjye namusaba ko yakongera kwiyamamaza akayobora indi manda gusobanura aka kantu yaje abantu bavuga ati mbere na mbere ku mateka ye ni cya gikapiteni bavuga ati ni umuntu muke batwoherereje icyo ni icya mbere icya kabiri ati ntitumuzi ntabwo twigeze tumubona benshi bari no mu cyumba cy'itora ntibamenye uko bigenze n'abafana gutya turyaguye abafana rusange benshi bareyo bavuga ati umuntu aturutse batamwemera rimwe banajya hati niyegure niyegure byagenze bite ko iki gikundura gikwiye kujya gutekereza iki kandi iki cyamufashije kwigarurira imitima ngewe nabisubiza mu magambo magufi abantu nta gihe batazavuga kandi nk'umuntu batari bamenyereye kumubona ahantu hose ntawari kubabuza kuvuga sinavuga ngo ugize ibyo avuga yakoze amakosa cyangwa utaragize ibyo avuga yakoze amakosa ariko ikintu njye namushimiye abamushyigikiye baravuze n'abatari bamushyigikiye baravuga ahubwo warakora ku bwanjye rero ntekereza ko ibikorwa yakoze ari byo ubu ngubu biri bituma tuvuga ngo yaba yari yemeye akiyamamaza indi manda njye rero namushimira kuko ntabwo yacitse intege kubera amajwi hamwe na bamwe nyine batari bamushyigikiye yarakomeje arakora kandi nicyo kiranga umuyobozi mwiza niko nibwira abantu baramutse bavuze ibintu
bitajyanye nuko watekereza bari buvuga gacika intege uri kumva nyine nabwo ntabwo waba ugaragaje nyine kuri umuyobozi wa nyawe ariko urabona ko ari umuntu warwanye akarwana neza afite intombera ashaka gushyiraho Rayon Sports ngere Rayon Sports aho yigejeje ndabishima aho yaba yaraturutse hose nimba ari umukeba nimba atari umukeba umukeba waza akubaka ikipe uwo nguwo rwose twamukurikira twanamushyigikira yagaragaje rero ko atari umukeba mubi nimba ari n'umukeba ku bwanjye ngewe mbona ari umukeba mwiza wa Rayon Sports nimba ari nawe n'abandi bose bakeba bagiye bakora nkawe byaba bishimishije murakoze namwe